Ahagana saa munani z'amanywa mu karere ka Ruhango mu murenge wa Byimana humvikanye inkuru itari nziza, inkuru y'incamugongo y'umugabo ukekwaho gufata icyuma maze agakata ijosi umugore we babanaga mu rugo maze akamwica. Uyu mugabo nawe bikaza kurangira agize isoni zo kuba yishe umugore we maze agafata umwanzuro ugayitse nawe akimanika mu kagozi undi akaza kwiyahura nawe bikaza kurangira asize ubuzima. Iyi nkuru yabereye mu kagari ka Nyakabuye ni mu mudugudu wa Gasasa, aho ngo umwana wo muri uru rugo yaratashye ngo akigera mu rugo maze ngaza gukubitwa n'inkuba abonye ngo nyina agaramye hasi ngabonye nyina agaramye hasi ari kuvirira n'amaraso. Uyu mwana ngahita akeka ko isenga ari gukoza aya mahano yo kwica nyina ngo yaje gutabaza imbaga y'abaturage maze ngashyira akaruru ku munwa avuga ko ngo mama we bamwishe. Abaturage ngo bahise bihutira kuhagera nyamara bakihagera ngo baza gushakisha uyu mugabo baza kumubura ibyo bakekaga ko ngo yamaze gutoroka. Gusa ariko ngo baje kujya mu nzu uyu mugabo ngo yari yarahinduye akabari maze ngo nawe bamusanga mu gisenge cy'inzu yamaze kwiyahura yapfuye. Ayo masaha 5:40 ubwo umugabo arazamutse acyuye inka ahajije akanya numva baravuze ngo dutabare tujye dusanga umugore yamukubise ikintu hano mu mutwe na hano yamukebye. Ubwo dushaka umugabo mu nzu turamubura tugeze hanze hariya bageze mu kabari ke yakoreragamo baravuga ngo yimanitse dusanga nyine yimanitse n'uko umugore yagiye kare bamaze kwibwira ibyo ajya gukura hejuru avayo ajya kwinura imyumbati iyo yanditse ku irembo kuko yaje kumwica rero ngo amushare umuntu yakebye gutya yakebye rino rusi akisha n'icyuma gutya amukubita n'ibindi bintu hano biba ibyuma yamusutse n'ubwonko bwa hano aramusohora na bino bintu by'uruhande rumwe arabitemana n'umuntu. Nyuma yo kumwica byagaragaye ko nawe yagize isoni ahari z'ukuntu ari bubigenza agahita yiyahura aho abana baziye. Umwana asanze nyina induru ngo zavuze uwabibonye noneho umwana waho ahagereye ajya mu nzu ashakashaka se aramubura babyakira ko yanamwisha agahita acika. Ariko byarangiye umwana byanga kumuvamo ashakisha mu nzu hose nibwo ageze muri yasanze yimwe. Bavuga ko ngo nzabatuma ari hoteli ngo n'ubusanzwe nawe ngo yarasanzwe ari umuyobozi w'umutekano muri uyu mudugudu wa Gasasa bakanenga imyitwarire yagize yo kwicira umugore we ndetse nawe ngo akaza kwiyahura. Bavuga ko mu masaha mu gitondo uyu mugabo yabyutse yenga ibitoki byo kuzakoramo urwa dore ko no mu rugo rwabo uyu mugabo yari yarashinzemo akabari acururiza inzoga cyane cyane n'inzoga z'inkorano yaracyuye arangije babanje yenga ibitoki mu gitondo amaze kubyenga ajyana inka ku gasozi bagiye kuzishora umugore nubwo agiye gukura ibijumba yahise yiyahura ngo yimanitse muri iriya nzu yapimiragamo urwagwa. Mu marira n'agahinda kenshi abaturage batuye muri uyu murenge wa Byimana benshi bababajwe no kumva iyi nkuru y'uyu mugabo wiyiciye umugore we amukasa ijosi nawe bikaza kurangira yiyahuye. Bakavuga ko ngo bamaze kurambirwa guhora bumva impfu za hato na hato zikunze kumvikana muri aka karere ka Ruhango, aho bavuga ko ngo akwiye kugira icyakorwa cyangwa se ngo akaba amasengesho adasanzwe ngo maze bakaba basengera aka karere. Yavugaga ati aho kuva hano ndakwica undi ati aho kuva hano nanjye ndakwica. Ibi bintu mberuka numva intambara za zindi zabayeho zagiye zica abantu nta handi hantu nigeze mbona. Ndabona ari ugusenga kuko bagasengera akarere barere ka Ruhango bakagasengera kubera ko umva niho hantu hagaragayemo ubwicanyi bw'abashakanye. Abashakanye baba bafitanye hagati yabo biva nko ku mitungo umwe aca undi inyuma gucana inyuma banyereza imitungo. Ni ubwumvikane hagati y'abantu baba mu rugo bagomba kumvikana cyangwa se byamananira bagahamagara abashinzwe ubuyobozi bakabunga ibintu bikajya bikemuka hakiri kare. Ni ugutanga amakuru ku gihe n'abayobozi bakajya bamenya yuko ikintu cyabayeho cyagira n'ingaruka bakajya bamenya ko icyo kintu kigeze kubaho mu makuru. Inzego zitandukanye by'umwihariko urwego rw'ubugenza cya RIB ndetse n'inzego z'umutekano zihutiye kugera habereye iki kibazo maze umurambo w'uyu mugore baza kuwujyana mu bitaro bya Kabgayi kuko wari wamaze kwangirika ku buryo bukomeye. Umunyamabanga nshinga y'ibikorwa w'umurenge wa Byimana Mutabazi Patrick yaje gukoresha inama abaturage maze aza guhumuriza aba baturage ababwira ko ngo ibyabaye ari amahano akomeye cyane. Yasabye abaturage
abaturage kujya batangira makuru ku gihe cyane cyane ngo kujya bamenya n'ingo zifitanye amakimbirane nk'izi maze ingo y'amakimbirane akaba yakurikiranwa atarateza ibyago nk'ibi mugerageze mwirinda amakimbirane yadushora mu bintu nk'ibi ngiye cyango ababyeyi babarabasize ubuyobozi tuzakomeza kubegera turebe mu muryango no bakomeza kubakurikirana icyo twasaba abaturage kirumvikana no kwirinda amakimbirane ndetse no kubasha kugaragaza mu gihe amakimbirane yagaragaye uko haraho usanga abantu batagaragaje amakimbirane ariko bayafitemo mu rugi wabo bagakomeza kuyahishahisha Uyu nzabatumare hoteli uri mu kigero cy'imyaka 46 wiciye umugoramo kasi josi nyuma na wakaza kwiyahura akasiga ubuzima bose bitabye imana basize abana batanu b'abahungu bahise babimfubye buriburi buryo butunguranye imirambo y'aba bombi kugeza kuri ubu ntago irashyingurwa yose yajyanwe mu bitaro bya Kabgayi iyi ni BTN TV ngende Mahoro Samsoni ahandi ni mu mudugudu wa Gasasa mu Kagari ka Nyarubuye ndi mu murenge wa Byimana mu karere ka Ruhango ndi mu ntara ya Majyepfo Aba n'abaturage batuye mu mudugudu wa Karambo ni mu kagari ka Buhoro mu karere ka Ruhango bavuga ko ngo bishimiye no gutungurwa n'inkuru nziza ngo bumvise iko ngo muri aka kagari kabo giye kuba mu muhanda wa kaburimbo uzaturuka mu mujyi wa Ruhango maze ugahura n'umuhanda werekeza ku ntenyo ku kagari ka Buhoro bavuga ko ngibi ari by'agaciro gakomeye cyane none ubuyobozi bwabo bw'akarere kabo bwarabitayeho maze ngo bukabatekerezaho yuko ngo muri aka gace babaho umuhanda wa kaburimbo bitewe nuko ngo umuhanda usanzwe uhari wa rumanda utameze neza ngo wakundaga kubabera imbogamizi ndetse no kugera mu Ruhango bwabo byari ngora abahizi twabyakiriye neza twishimiye ko tugiye kubona umuhanda n'amajyambere kuko nko kuva tujya mu Ruhango twageraga imbogamizi tukagenda mu byondo aho ufite akagare ntubona uko ugenda wakodesha moto bakaguta menshi bashaka nk'igihumbi ariko ubu ngubu nka 200 ntihajya mu muhanda mwiza kazaje baza abamotari ni iterambere nyine kubona tugiye kubona kaburimbo natwe ni iterambere tugezweho twari dukeneye umuriro turawubona amazi none tugiye kubona na kaburimbo Kagame yazanye iterambere tubona amashuri abana bariga tubona ivuriro abantu barivuza n'abari ahantu habi abashyira heza Kagame arakaramba twishimiye Kagame umubyeyi wacu uduhaye kaburimbo kuri mu murenge wacu rwose wabuho turamushimiye arakabyara kaburimbo nanjye ko tuzatujyaho ariko mu gihe dufite umubyeyi wacu Kagame arakoze ugahirwa yo kabyara bavuga ko ngo bagiye kurushaho kwiteza imbere mu gihe umuhanda wa kaburimbo bazaba bamaze kuhabwa dore ko ngo n'ibibanza byo muri aka gace icyahendaga kurushaho cyaguraga amafaranga agera ku 400,000 ariko ngo kuri ubu niyo wazana miliyoni ni wapfa kukibona navuga ko ngo uyu muhanda wa kaburimbo ugiye kubakwa muri aka kagari ka Buhoro ngo uzafasha abaturage bahatuye mu bikorwa by'iterambere dore ko ngo bifuza ko bazahabwamo n'akazi maze ngo agakomeza kuzamura ibikorwa byabo by'iterambere kaburimbo bagiye kudushyiramo nyine izatuma iterambere ryo mu karere kacu kihuta rikabakajya imbere ni monakazi n'ibinyabiziga tubashe kuba twajya mu muhanda tukamutara ryo kubona umuhanda ibikorwa byiza by'umuhanda ni ukuvuga ngo tukabona akazi tukabona iki imikorere burira bwakwira nkafata nyo nkacana muri nasanga ugiye wakwimyoza ntiruka njya hehe ujya Gusa ariko mu byifuzo bya benshi bifuza yuko ngo uyu muhanda mbere yuko ukorwa yifuza ko ngo uyu muhanda ubyizangiza cyane cyane ngamaze ari ku mihanda ibiti imirima y'abaturage ngahazanyuzwe uyu muhanda bazabanza bakishyurwa bakabarirwa kaziteza imbere ariko bavuga ko ngo ari igihe barwemeza mirimo baza gukora imihanda maze ngo bakabarira abaturage bakababwira ko bazabishyura nyamara umuhanda ukarinda urangira abaturage batirishyurwa ibikunze guteranya abaturage ndetse na barwemeza mirimo bibaye byiza nkuko nubundi biba byatekerejweho abaturage tutanabizi ariko tukajya kubona tukabona bitugezeho ku bw'ubuyobozi bwiza ubuyobozi bwiza bwatubera abavugizi noneho abakwiriye ingurane aho umuhanda wagonze bakabona amafaranga hakiri kare y'ingurane zabo bagiye kuyiduha ariko mu gihe bagiye kuyiduha ibyacu bazonona muzabiriho
muzatanga indishi akabaro ibintu byacu bagiye konona byazatubareza ko bakubiriye kuba byacu byajya mu muhanda bikononekara bagomba kuduhingurane bose ntitugende ngo turengane urifuza yuko aho ahazaca umuhanda twazagererwa kantu nabura tukishyurwa aho igikorwa cyagiye gica cyangiza ibi byose tudafite amahoro hanishimicayirwa byose tubikishenye kwa president republika umuyobozi w'akarere ka Ruhango wungirije ushinzwe iterambere n'ubukungu Rusiribana Jean Marie Vianney yatubwiye byinshi ku by'iyi nkuru yaba baturage bifuza yuko ngo bazahabwe ingurane byabo bizaba bimaze kwangizwa umuhanda wa kaburimbo tujye kubaka wa kilometero enye n'igice umuhanda uva hariya aho twita kwa Yezu Nyirimpuhwe ni mu kagari ka Muneni ugahinduka mu kagari ka Buhoro yego ni umuhanda uzarangira na n'uriya mwaka warangiye uzahabwa ingurane bamaze kubarirwa barabariwe hari n'abatangiye kwishyurwa yego igikorwa rero cyo kwishyura bazahabwa ingurane kirakomeza iyo uri muri aka karere ka Ruhango by'umwihariko muri uyu mujyi wa Ruhango abaturage usanga banyotewe no kubona babona ibikorwa remezo bibegereye cyane cyane imihanda ya kaburimbo si nuko mu mujyi wa Ruhango usanga imihanda ya kaburimbo iri muri uyu mujyi ari mike cyane aho usanga ahubwo imihanda y'amabuye ndetse n'imihanda y'ibitaka ari igikomeje kugaragara muri uyu mujyi wa Ruhango gusa ariko ubuyobozi bw'akarere ka Ruhango bwizeza abaturage yuko bagiye kuba impinduka yuko ngo ibikorwa bifuza kuko ubushobozi buza agenda buboneka bizagenda bikorwa buri mwaka iyi ni BTN TV ngende mahoro Samson ahanini mu kagari ka Buhoro ndi mu karere ka Ruhango ndi mu ntara y'amaje